yaritsaga uzi cyo bishatse kukwereka uriya muntu yagiye kuri mission ashaka ko yaratumwe na Jory we don't know ashaka no ko yaratumwe n'uwashakaga kumena umuceri we don't know ashaka no ko yaratumwe wenda na company runaka ihanganye na Rwanda Inspiration Backup tutazi ariko sincere speaking MUHETO yari yagiye kuba Miss Rwanda none wabyemeye byo muri audio wabyemeye wabyemeye ushono kuba taramuhamagaye ari yo buryo bwo gutereta kusura musore ntagomba kazi gutereta ariko ngaze gutereta wabimbwiye dahire uhamwima sobiri ibe nago amucika zikutamwima asiye MUHETO azatubwira MUHETO waramenye we ntago bishoboka nuse ndoye urumva njewe naba nanabizi ko ndi gufata rekodi nago navuka ukayibika bamara kuyibika ukavuga ati niyanga kumpa ibingibi byanje nemerewe nzayimwohereza mwe ati bro yari kodinze kuko yari afite amakuru ntago yapfuye kujya muri Miss Rwanda ntago uziko bibiliya ivuga ngo hari abantu ngo bajya mu ruse bajya gusenga bagiye gusa hari n'abagenda rero bafite information kandi nuko I love you yo I love you too ariko ntago nshaka ibintu byo gusambana urumva ntugira ikibazo ntugira ngo wenda ni ibintu byo gusambana ariko I love you ariko narakwikundiye urumva nubwo abantu bashobora kugira ngo Ura muna fashe microphone ushaka iki I love you MUHETO Uso kuri cyaje birwana ziri kumeze neza cyane byo cyose bye tonkanye majye pfumye rwose uzungiye zuba nizere ko umeze neza cyane iyo ndi gukora intro niyo magambo mvuga niruka nka kurusha ndi magambo yose Hello umeze tese dis umukobwa Envoyé meze neza disuseka neza shangiye kujya muri Miss Rwanda vuba kujya ngo nawe bashe gukora umuti yaje rwose nago nabye cyane wamwihera wowe wamwihera ku bushake urumva saha subwo ibihumbi 800 bya buri kwezi ni imodoka wowe tuvuga ati mwakira ugomba kumufata ku ngufu none okay tujye kuganira yitwa MC Byose arabatakuzi ariko reka mbwenda nkuvugeho gatoya kugira ngo nayo tutangire twibwira tangire twibwira neza kugira ngo tujye tuganira uvuge nyine uko wari ugiye kumvuga aho MC Byose komeza nyine ni umukobwa mwiza ni useka neza nibyo gusa suzi gusha komera nakinduzi nakindi yego ni umunyamakuru uri mu MC sasa ibyo ngibyo buriya nkuzeho cyansiga mbona nzi no kuririmba we gushanga uririmba twumve siga ndirimba we turimba ngo I love you I love you too Eh akana wari wa majamba ryoha we. I love you MUHETO. I love you too. Kuba mwiza si ikintu mwabana. Mwiza si ikintu. Ako gozi ko kuba mwiza ari agatwiko. Ina gatwiko. Mura kwita wanga love you MUHETO. I love you too. Take care baby. Okay. Tuye kuganira ku bintu byinshi giye bitandukanye. Take care baby. So ubwa mbere mu Rwanda tugize abantu bazwi b'abastari batatu bagiye gufungirwa icyarimwe ushobora kuba banarengaye nabo tuba tutazi hari nabo tuba tutazi bari hano kuri abastari bari hano kuri abastari ndavuga bazwi Simana wajye ukicara hano uyu hano ni weza ntabwo nyine ndi kukurangaza okay oh wow siko nte neza arari uri cheese uri bogari abantu batazi nuze big man ni bogari ko I love you too I love you too Okay. Harwitwa kid we nagaraye fungwa neza. Harwitwa ndimbati mukanye. Asangaruka kiri umwana. Se kid ku mwana. Sabana barabafunga ko bafunga ababyeyi babo cyangwa babahagarariye. Mese kid ni umwana. Uvuga ibintu neza. Se kid nago zikeye. Umuntu afunze neza abari nago bivuga ngo ntagara afungwa neza. Oya. Hariya ntago icyaha kiri amufata bro. Nicyo narimvuze. Iyo umuntu icyaha cyagufashe nibwo ubufunze. Bakora icyo bita kukumanura. Ariko ukiri hano urya ngo kuri station yari burya. Hari aba bigishoboka ko wasohoka. Ubona arya n'ibiryo byo mu rugo ubutarafungwa neza. No gusurwa urasurwa. Ya. Biro babyoro. Biya bicyoroshye iyo utaramanuka. Turaza gucaga. Imageragere. Harya ni mageragere ni. Mageragere. Tujya kuganira kuri audio maze kujya hanze mu kanya. Ni audio ngewe nabashije kuyumva yose minota 16 na. N'amasegonda 15. Bageze baraceceka nk'amasegonda 30. Ese bundi kuki babashije kumva aho bacecetse gusa tumvise naho babaye. Niko kanu nitayeho mu buzi. Hago gara kanu menya ariko kunda. Niko kingenzi. Cecetse. Take care. Nyine hariya bahita bahita muri ntuze muri
nyine muri period of silence. Okay, baba. Umva abantu bakiri abantu baba bari gufeedinga what's going on. Okay. Bora ba feedinga hariya. Ako kongereza se sukumva. Kongereza kugishwa nka kandi. Oya nyine urumva kugira ngo bashe sometimes baravuga ngo iyo ushaka gukama inka. Yego. Hari uburyo ubanza kuba nkayo kugira ngo ubashe kuyikama kuko buri utabashe kuyimenyera neza gutera umugeri ntago bize se eh uraninde byabaye ngombwa kuko amenyera undi kugira ngo atamutera umugeri urumva hariya no kuvuga ngo habamo gutuza no kugira buriyo byageze muri gahunda yo kuri codinga haba hari ibindi biganiro byabanje mbere twagwe tutazi yego so reka duhere gutya ejo bundi inkuru kijya hanze ya inkuru kijya hanze hari abantu bavuze ngo ah man abantu bashyizwe mu majwi hari patikopi impamvu patikopi yashyizwe mu majwi uribuka postinga kuri nuze postinga avuga ngo ngiye kumena umuceri nkije to mashyizwe mu majwi mutabwirwa n'ikindi batari wowe umenye nabwo mukanya turabigaruka impamvu na Jory yashyizwe mu majwi kuko Jory nta kandi kazi yarasigaranye muri Miss Rwanda usibye kuba mu judge si yavuyemo se suzuko bamwirukanye iterana finali iri hafi yego no indi yari muheto kubera ko imodoka yarataraye ibona noneho byahumiye ku mirari haje ngo I love you too ariko ku ruhande rwawe wenda inyuma gatoya kuba ari hariya we ku ruhande rwawe nk'umusesenguzi urabona ari nkandi ushobora kuba ufite mu ruhare kuri bari abantu bose dukurikira ibyo turi kubona reka duhere kuri post ya patcop yego ati ngiye ngiye kumera umuceri yego yego minzi birashoboka ko amakuru yarahari yuko habaho gahunda y'agatunda nk'uko nabonye bipostinga kuri Instagram ishobora kuba yarabagaho gahunda y'agatunda nsigaye mbona hasohoka indirimbo zidufasha kugusobanura guhindura ibintu ya nyandiko mvugo ubyumva kabyumva yego ni ukuvuga ngo kugira ngo habeho gahunda y'agatunda ishobora kuba hari amakuru abanyarwanda ni bacu umugani mu kinyarwanda ngo ntandi urivugira ubusa ku musozi kandi buryo induri yo yavuze byanze bikunze abari impamvu induri ivuze but ko pati ngiye kumena umuceri impamvu agiye kumena umuceri ni iyihe hari abayemo gushwana hari amakuru yaragize gute ntago bapfuye gushwana hari amakuru yararimo ngira ngo abumvishije record neza hari aho yavuze ngo ngurumva ngo ngomba kukwereka umuntu w'ingenzi ngo uyu nguyu nta kibazo ngo uyu nta kibazo ngo nkakubwira ngo no ntugeye bishatse kuvuga ko bishatse kuvuga ko ni kwa kundi uragira intama ukazereka aho zigomba guca ukaza no kuzereka ko hari ahantu hari ikinya ngira ngo ikinya abantu baraza kubyumva n'ahantu hari icyobo ahantu hari icyobo nyine sorry nta kibazo ni ijambo ry'ikigande okay thank you kunyigisha ikigande nzajya mvuga ngo uri ikinya ubwo mvuze oya toka kure urumva hano hari icyobo nyine intamu zicisha ku ruhande kugira ngo zitaza kugwa muri icyo cyobo nicyo yari ashatse gusesengurira gusobanurira hari muheto ashobora kuba yarabyumvisha ambwira ati uyu nta kibazo ariko uyu nguyu ni ikibazo ntago twamenya niba patikope wenda nawe ari mu bantu b'ibibazo bari barimo hariya bishobora gutuma avuga ati ngiye ngiye kumena iki umuceri yego icya kabiri birashoboka ko gahunda ya muheto muri Miss Rwanda atari ukuba Miss Rwanda ari ukuza gufasha patikope kumena umuceri ntabwo umuntu ashobora kuza ngo apfe kurikodinga Big Man ese ntabwo bishoboka tukiri aho ngaho ni gute umubosi wa wundi ujya kumurikodinga icyo gihe haba mufitanye ikihe kibazo biba bigeze he kugira ngo akurikodinge icyo bishatse kuvuga yego uwo ntabwo ari boss waje kuri misiyo ufite impamvu ibyo bintu uri kubikora icyo ni kimwe ashobora kuri misiyo y'abamutumye runaka twe tutazi ashobora kuba na patikof uvuga ati ngiye ngiye kumena umuceri akabona nta wundi muntu azatuma akavuga ati wenda reka dukoreshe Miss Rwanda runaka dukoreshe umukobwa w'icyuki nka muheto ngira ngo warabibonye ko muri Miss Rwanda yabaye akinjira mu irushanwa bati uri mwiza pe yego icya kabiri kuwavuze ngo ni mwiza pe ashobora no kuba yaratanze command
nkite nka niho gutanga message buriya igenda mu buryo butandukanye message ntago ari kuvuga gusa message ntago ari gukoresha ibimenyetso gusa message nshobora no kwivugira akantu gusa abantu bagahita bakurikira ako kantu mvuze gusa ugasanga akantu niko berekejeho amaso abantu bagatora muheto kubera yuko byateje akavuye kubera ko kantu yari yivugiye kandi kara akantuka nago kara akavuyo kara uya ndavuga byari byose muri plan bisa nkaho byari muri plan kuko nkanje nk'ukuno bibona bisa nkaho byari muri plan niba wibuka neza speech ya muheto muri Miss Rwanda yari speech ya Miss Jory yakoze yego byarasaga ngo Miss Rwanda ngagomba kuba ngari umuntu umeze gutya ndindangagaciro ngo kuta neza bihura neza binaho umwe yitsaga undi yagiraga gute yaritsaga uzi icyo bishatse kukwereka uriya muntu yagiye kuri mission ashaka kuba yaratumwe na Jory we don't know ashaka no kuba yaratumwe n'uwashakaga kumena umuceri we don't know ashaka no kuba yaratumwe wenda na company runaka ihanganye na Rwanda Inspiration Backup tutazi ariko since you are speaking muheto yari yagiye kuba Miss Rwanda we don't know rwawe ngira ngo ejo bundi abantu bakurikiye space kuri Twitter ba bavuzemo ibintu byinshi cyane ngira ngo ku bantu bayikurikiye space nazo sigaze ifite amakuru atandukanye ugasanga abantu bafite amakuru atari no mu mwitangaza makuru tutanazi ariko iyo bigeza anavuga ngo Miss Jory ni female something is going on ntago tubizi ariko ukira aho ngaho kuri aho kantu bavuga ngo wenda abantu batari makumya ari bavuga female ntibabimenye bakuba ngo ni umugore arahantu muri audio yagiye hanze Prince Kid yabwiraga muheto ngejo bundi ngo Jory yarampamagaye ngo arambwira ngo iyo atangira yari kuba rihehe ngo nta nubwo nyine nta kintu yari kugeraho atamufite none se ubwo wabyemeye byo muri audio wabyemeye ushobora kuba ataramuhamagaye ariyo buryo bwo gutereta kuko usura musore ntago mva akazi gutereta ariko ngaze gutereta wabimbwiye ndahire wamwima saburi ibe nago amucika zgutamwima ase muheto azatubwira muheto waramwimye we ntago bishoboka ayaga hari ibintu byo byombi akosura muheto yaramwimye we akongereza gatwika yaramwimye yego yarambwiye take ya nago tubize ufite gihamya nange ntawe mfite ariko DC ikigaragara cyo nuko uramusora ashobora kuba abandi wenda yarari yagatunda nk'ibisanzwe nkuko yararimo kubivuga muri audio ngira ngo murabyumva bashobora kuba baraje bamubwira bati twara gukunze erega baranabona abantu bafite umubiri cyane umuntu abakobwa muri uru Rwanda cyangwa se no hanze y'u Rwanda cyangwa n'ahandi hose cyangwa n'abasore abantu benshi hari igihe ubona ifaranga ryarabuze kazi karanze ibintu byaranze sometimes ukabona ubona iyo opportunity akasubwo opportunity iyo umuntu wavuze ngo ni nka abantu bavuze ngo isambi itarumba ngo cyangwa ngo igaragaze ubwone yakoze kubata gufata ayo mafaranga oya ne n'urugero wenda natangaga tukira aho ngaho abakobwa bose bajya muri Miss Rwanda baba barengeje imyaka 18 akenshi hatagira umuntu unyumva nabi mu Rwanda none ku mukobwa w'i Kigali nibake wasanga batarakora ku mukobwa uba kuri TikTok nibake wasanga batarakora imibonano mpuzabitsina biragoye cyari n'ahanjye ngera nkumva Prince Kid nta n'ikintu bazamushinja bizagenda gute kugira ngo bimenye umukobwa arakuze n'ase kubera icyo atari abakobwa bamubwira gati icyaha ni gatozi kuki atari abakobwa bamubwira gati umusareka we tuguhe umuti nurangiza uzadutwikire natwe ako uziko nta makuru ufite uziko iyo byageze ku gitsina gore urumva byonyine kuba uri umugore byakuburanira ariko uziko yitwa Prince Kid umugore rega bavuga ko ariwe munyantege nke ku mugabo abagabo tuzi ko ari abanyembaraga sibyo birashoboka ko nshobora kuza nkagutereta big man yego ngiye ndi umukobwa kubera icyo nshaka tukanaryamana bikarangira yego ariko mu by'ukuri bagiye kureba uwakoze amakosa bareba ko ariwe wundusha ubwenge kuko uri umugabo gitsina gabo babara nk'abantu bafite ubwenge bafite imbaraga ikibazo mfite ubwo bwenge ufite imyaka 20 nanjye mfite 20 yafata umusore ku ngufu hari abahari bagufata ntabwo yagufata ewe
nta mukobwa wari bwa gusuze nta mukobwa rwa go usuze ukavuga ati eh man ungira usuze numve kumva ufite kibaraga ku buryana gutera kibaraga gute se mu mvugo nese ubungiye ko ufite kibaraga nagufata ku ngufu ndavuga mu mbaraga nese ko nanye mfite imbaraga nagufata ku ngufu ngo tugende ara turiye ku kamba erege byageze hariya abantu bose babanyantegenye erege umubiri ni umubiri bege umubiri ni umubiri ariko iyo byageze kuvuga ngo nagusabye hariya hantu iyi audio yasohotse subundi iragaragaza iki deka tuvuga kuri audio iragaragaza iki umusore yakunze umukobwa mese none se so umusore se si yakunze umukobwa kiza kirimo yavugaga ati yewe nugira ngo nokuryamana pe ariko ari uko nubushaka kugiremera ukabanza guca za rwamagara atubwira ko yageza nikayonza ukabanza guca za noza za butare ibaze guci butare mana ugiremera kandi urimo kuvikano ibyo bitakwiraza inyanza uvuye kanombe werekeje iremera sibyo nokwiraza inyanza ubanje guci butare nokwiraza inyanza izani bazita tricks nyine zo gutereta ni tricks zo gutereta kugira ngo ibintu bive mu umuntu umwereke ko nta kintu mukeneyeho ariko mwamara kugira ukahita uvuga ati ntabirenze ntabirenze urumva ntabirenze ukarakubwira kuburyo winatekereza n'ibintu n'ubundi wanatekereje cyane undi wabaye uzi isahari kiba hariya uziko ushobora gusanga ushobora kwitora abantu ugasanga ni wowe ubuterese kubera kubona ibyo watekereza kasha urabona nyine ari honest cyane ukuri shano he's being honest ari ku muntu nyine w'umunyakuri ari njye mbona kwereka ko ari umwana mwiza comportement mu magambo zose ugahita uzibona kandi ari mu ijambo gusa ushatse kumbwira ko biriya yakoraga uburyo baganiraga yagira ngo atamwereka yuko hari undi mukobwa yaterese kuriya ntago mbizi yagira ngo ahubwo ngo abandi bakobwa baramuteretaga baramuteretaga rega ni ikibogari mana ikibogari nyine aruzuye ameze gutyo urumva muheto yagize amahirwe yo guteretwa ni bogari aho ubundi abandi barabiteretera ibogari sundu gowe gute okay so nta kintu wumva urumva nyene ko yamukunze ariko disi yaramukunze ako numvishije harimo akantu ka good night bisa nkaho yaramutahanye yaramugeje yaramudepoje take care yeah azaje undi mumisi uzatuma fata amasegonda nka 50 yo guceceka amasegonda period of silence witeo so ako bigi wakurikiye neza audio nayikurikiranye nayisubiye mu ishuri eshanu buriya umunyamakuru ntagaruzi kuvuga ntufite ibimenye nagiye ngendagiye kubona muri comment umuntu aranditse ngo what ngo ku munota wa 15 n'amasegonda 48 ngo ko bafashe guceceka ko bacecetse paka nanye njya kubishaka imene numva nyine yabayemo guceceka umva habaye ibazi ko nawe utari wanje kubyumva ko byari yari guceceka ushobora kuba wabyumvise wihuta umenye icyo ari cyo hariya tuvuge ko muheto na kid wundi kugira ngo iriya video ijye hanze ninde wabishyiraho iriya audio nako nese ninde wayifasha ndi muheto none se ninde waye urumva njyewe naba nanabizi ko ndi gufata rekodi nago navuga ukayibika wamara kuyibika ukavuga ati niyanga kumpa ibingibi byanjye nemerewe nzayimwohereza mwe ati bro yari kodinze kuko yari afite amakuru ntago yapfuye kujya muri Miss Rwanda ntago uzi ko bibiliya ivuga ngo hari abantu ngo bajya mu ruse bajya gusenga bagiye gusa hari n'abagenda rero bafite information hari n'abantu ngo bajyaga bajya kureba Yesu bakagenda mu kigare gusa hari n'abagendaga rero bafite bari imbere hari n'abagendaga rero bafite amakuru ati ngiye byibura nkuriya mugore urumva wo muri bibiliya yavuze ngo yakoze kuri Yesu ahita akira yarafite amakuru ko namukoraho information ko niyo yamukoraho gusa ari buhita bimutara ari butagira gute akira muheto rero yarafite information ko muheto yarafite information ya niyo mpamvu yari kodinze ese uribaza impamvu Megani yari arimo yavuye muri office akajya muri sima n'amakuru mfite ntago akazi aragatangira ashobora kuba ntako kazi ntago afite ashobora no kuba nako kazi ntago hari ari informe ari arutwo ari ukugira ngo mu itangazamakuru ahite yandikwamo ko agiye no ushobora no kuba yarasezeye no mu kazi avuga ati nabonye akandi aha naha gabeshya yego impamvu ni iyihe ikindi yasezeye ryari ese uri yahise afungwa ryari ikindi se ko numvishe na byo aravuga ngo afite makuba ko mbona ari timu ndende ntabwo umushetori yaravuze ngo rihagiye ngo arigiye wasanga bankurikiranye urabyumvishe ndakeka kuri space
ngo asanga naye ngo bamukuru ngo nange ushora gusanga ntari umwere biyano kuvuga ariko abonye umukobwa w'ikigare witwa Naomi wambabariye Naomi ko yari afite projet yo kurwanya gahinda gakabije yahise akarwanya nawe rero muri message ebyiri ngo muri ntuze ngo mu nterure ebyiri ngo babihagije ngo kurwanya gahinda gakabije sasubize yakarwanyije ababwira ko adashaka gukorana nabo yarabwa ati ndagiye buraya arafite wambabariye ako ntagubona ko Miss Rwanda yatangiye kugenda nabi kuri ntuze duhereye kuri bantu iradukunda ubundi ah ni bari iradukunda nibenshi Liliane iradukunda Liliane uyibuka amagambo mama we yavuze nitangazamakuru ati yarazaga kamutwara yamutwaraga urabyibuka mu itangazamakuru ibyo byarasaga abantu bose baravuga ruwa mubyeyi n'igito umubyeyi utinyuka kujya kuvuga umwana we ariko niba yarica akavuga ati umwana wanjye ni ntamuvugaho ejo bundi noneho hari n'igihe nasanga twite ni ukuvuga ngo ikamba nuko umuntu aba yarambaye ikamba badashobora kuri mwambura yego ariko information is really false cyangwa ziri negativities ziza nyuma yuko umuntu abaye miss yego mbere yuko aba miss nta kintu twatwe twamenya nta makuru tuba dufite yego ariko iyo umuntu amaze kuba miss ababaye umustari umunange duhuye uzarebe wabonye sheri wa zabada itavamo yego ese we tuza amakuru yatumye avamo birahwihwiswa uzarebe n'ikintu kiraho ngaho umukobwa aba Miss Rwanda afite aba followers 200,000 mu gitondo byukana 200 yabavuye he bahita baza kumushakisha kuko ari umustar nyine kuko ari umustar yego aba yamenyekanye ariko uribuka umwana wige bigeze kubaza muri interview nago nibuka neza izina ako yari ari kwa yagohari ni kwa yago ni ko the choice I don't remember well ariko yaravuze ngo projet yanjye nago nzi ukuntu bayisobanura mu kinyarwanda cyane uwo ni umwe wa kabiri naje muri Miss Rwanda nje gushaka platform iki amenyekane biramufasha guhindura ubuzima bwe kujya ku mucanga w'umwarabu uzabakobwa niko numvise zisha muri asigariri ngo ni ku mucanga w'umwarabu uzabakobwa 80% iyo bagiye muri Miss Rwanda bakabasha kugera muri boot camp ubuzima bwabo buhindutse completely babuhindutse rwose utabona akazi akubundi tubigaruke ajya Dubai utabona iki ajya hehe abona nakazi muri runaka kwamamariza ikigo runaka cyane TikTok abo umustari cyangwa Instagram agahita yinjiza tuvuga $1,000,000 ubuzima bugahinduka kabone ejo bundi yagiye Dubai bagiye Nigeria ndabona na Nigeria byatangiye gufata indi ntera akajya Nigeria kujya kubona ajanye amadolari ayimenaho Nigeria yabaye Nigeria naka abantu barabimenya benshi ni platform abakobwa benshi b'abanyarwanda ntago bakijya Dubai bari kujya Nigeria. Nigeria menya haryoshye kurusha. Hari uwo nabonye ejo bundi yagiye yari afite inote z'ijana z'amadolari nka 30. Yarazimanuye gutya ndaruha kuzireba ndavuga reka ni rya mbere. Ako ujya ubona ukuntu main legals bavuye muri Miss Rwanda aribo tubona kuri TikTok batwika. Aribo tubona kuri Instagram batwika. Mainly nibo bitwa abaslay queens. Yeah. Nagari bose. Ariko mainly. Oya, none ejo bundi z'ikintu cyantunguye. Twabonye igisabo ari gukundana. Miss igisabo. Ari mu rukundo. Arimo no gusomana. Ntabwo bisuka afite sheri. Yego, mbona abantu babigize big deal. Tujye dutandukanye gukundana no gusenga. Gusenga buri gusenga. Ariko baravuze ngo tubyare twuzuze isi nk'umucanga. Impamvu babigize big deal. Iyo bari abana bari muri Miss Rwanda bafite ishusho batwereka please. Ishusho Miss igisabo yatweretse muri Miss Rwanda ni yuko ari umurokore. Ah, porisane. Urumva niyo uko yatweretse ishusho kwa umurokore. Ariko kubona yifata ka video ariko kurura sheriwe none byagari nawe uri gushaka kumusoma. Ibyo ariko tubiva barasomanye byaramaze. So, hari umuntu ejo wundi wambwiye ngo ntibyakabaye byiza umukobwa uri muri Miss Rwanda. Tugiye agiye kuba Miss ari isugi.
mbere bigitangira ariko najyaga numva bavuga ngo bagendera kubanga ari isugi ngo cyangwa ngatarabyaye sijuwe numvishije umuntu ambira ejo bundi ngo no kubutarabyaye n'ubusugi sijuwe ngo kubutarabyaye ngo nicyo kimenyetso cyambere kigaragaza kuri isugi ariko nibyo none se utarabyaye ukasukambira ngo ndi isugi ntanuse na nabihakanira noneho ko umuntu yarabyaye ntaga bakiri isugi ubwiye tabyaye bari isugi Abakoresha swap se numvije ngo abona swap izo swap rero izo swap kandi kandi ntago menya ngo akoze swap zinga ariko iyo byaye mbanza abantu ufite mita mvuga insiriyoza afite abana batatu cyo giye ariko nk'ubu nguduhuye ukambwira ya ntago ndanabikora na rimwe nta hantu namwe nahera nk'inyine mvuga ko wabikoze ariko ufite umwana mita bata karabaye so ukiraho ngaho umuntu yarambwiye ati niba twashakaga misi Rwanda wisuge bahose tugasanga bamupima se oya tugasanga no ngo muri campu niho ngo aso avuye ye yarabaye he atashire suge oya reka tureke tugumane miscalia ngira ngo Frank Robaduka Imana ikomeze kumuhira uko ridashira yasize atangije miscalia ngira ngo urabizi so yizi miscalia impamvu itakiba wenda abantu bo wenda bari muri team ya Miss Carrie bazabitubwira ushobora gusanga wenda byaratewe no kuba harabayeho ibintu bya COVID n'iki yego bishobora kuba COVID ari bimwe mu bintu byatumye idakomeza idakomeza so ntago ku ruhande rwawe twa Miss Rwanda yaba iri mu marembera twarabonye witwa Great arya wanyuma yitwa nde Muheto twarabonye muheta akabari wishyize akadomo reka ngira ikintu mvuga niba twavuze ko Miss Muheto ashobora kuba yarari kuri mission n'abamutumye runaka bashaka guhirika of course Rwanda inspiration backup uzi gisigaye abo ngabo bahari n'ubundi bazaza bakomeze Miss Rwanda hahinduka company itukura hahinduka kuba prince kid atarimo na n'abajaji bahinduka 50 ari umuntu ejo wanditse n'aba judge bayebwa 50 ari umuntu bayebwa 50 gira umunwa niko numvishije buriya jori yenda gasana no muri space ariko barabivuze ko aba abajaji bayebwa 50 ku munsi umwe uko baje nyine ngira ngo ubwo nuko baje so ari umuntu ejo wakoze inkuru ngo umuyobozi wari ngo Rwanda nyine inspiration backup agira ngo igihe traffic nini nyine oya bagona kuvuga ngo umuyobozi wari ibwo ngakurikiranyweho ngo umuyobozi wari ibuga futwe ibaza ariko abantu batubize wenda yo ribu ni Rwanda inspiration backup niyo nundi nayo mu mpine ni ribu ni ribu niwe niyo nyine ni niyo company ishinzwe gutegura no kuvuga ngo ushobora no gusanga Rwanda inspiration backup ino kutu iri no kutuvangira iri gutuma tuyitiranya na Ribu ikabivuyeho bagashyira wenda wenda nka BID yenda biri cyangwa biri n'ibindi cha big man ibintu nk'ibyo byo kwitiranya amazina nabyo ntago ari sawa cyangwa bahindura izina so nk'umubyeyi wafite umwana we wagiye muri kambo sicyo gihe afite ubwoba ari gutitira akavuga atakanamuhamaga bati narabyamanye karabaye ntago yaryamana n'abakobwa bose ariko nanone bamara igihe kingana gite ntago byanze bikunze urabona batora umukobwa mwiza bamara ibyumweru bitatu no batora umukobwa mwiza ufite ubwiza firstly bareba ku mukobwa ufite ubwiza si ubwiza ya ku muri ntuza bagendera ku bwiza akahita hazaho blend na blend itiri ya kabiri ibyo biza nyuma no kuvuga ngo kid we yareba ku bwiza mbere yuko areba iki ubwenge by'ubwenge umubyeyi afite umwana wagiye muri bootcamp kugira ngo ibyo wayimubwiye ahita ahubwo kaba urabisiko umubyeyi ahubwo muri Miss Rwanda hahiye urabisiko buri mubyeyi wese abona ko umukobwa we cyangwa umuhungu ari mwiza ushobora gusanga ari umwana yo umukobwa wanjye yabaye inkumi yarakoze ibyo ntago wayimubwira ngo ntago ari mwiza ubu noneho reka nkubwire ikibazo gihe ababyeyi ubwoba burahari Miss Rwanda ishobora gukomeza ariko abazayitabira ntago nzi ko bazaboneka I'm telling you. Abazayitabira ni babandi dusanzwe n'ubundi tuzi batwika i Kigali batwika. Umubyeyi n'undi azajya mubwira ati ba misi kinyafu. Ni urugero natangaga ubwo natangaga urugero ku bantu wenda. Ariko misi kinyafu nta nubaho. Ni urugero wapfuye gutanga. Ni urugero ntanze. Ni ukuvuga ngo ariko ni umwe mu bakobwa
wagiye muri Miss Rwanda azwi cyane dusanzwe tumuzi muri media kandi bira bintu kindi none se no muvi no mono no mono zibaba vixen video vixen video vixen yego fofo yagaragayemo numukinyi wa film nago yakomeje ariko niwe muntu wakoze waruri muri media dusanzwe tuzi wakomeje akanaboneka Imagine ko ari umuntu wavuze yabaye video vixen akanaboneka akanaboneka ari umuntu wavuze ese barana n'isenza Josiane ngo yengera none se oya Miss Josiane ariko since you're speaking nibyo ngo kid yaravuze nyina ari umuntu wavuze ese barango kid ngo no kuri Josiane akaza oya ya yabaye Miss Popularity arusko se agazi iseneza Josiane nta gitsina fite Ninde suvuze ko atagifite. Asubundi turanabizi neza niba gifite koko. Ko yawe ko yaterewe ivi bigapfa twabwirwa n'ikintu munini bari. Eh bamubengeje gitsina se. Ntago tubizi. Kuzanyingwe mu buryo. Ka dusasa. Dio. Ndashaka ko Oya ndataka kurugero. Eh watanga kurugero. Ni example. Reka dusoze. Reka ngushimire cyane. Ejo bundi ndashaka kuguhamagara neza tukaganira nk'amasaha 3. Ehe kabaye. Karabaye. Anyway, urasa neza wambaye neza kandi wakunda. Merci beaucoup n'ukuri, merci beaucoup. Kandi n'ukuri I love you. Yo, I love you too. Ariko nako nshaka ibintu byo gusambana. Urumva, ntugira ikibazo, ntugira ngo wenda ni ibintu byo gusambana. Ariko I love you. Ariko narakwikundiye, urumva. Nubwo abantu bashobora kugira ngo. Uramunafashe microphone ushaka iki? I love you, MUHETO.